niwe wakoze bari abana b'abakobwa barabitirirwa rero ya noneho Bosco yahawe iki na kimwe amafaranga yoherejwe n'aba diaspora yose yarariwe okay royalties z'indirimbo zose yanditse nta kintu kimwe yigeze abonaho okay na YouTube ye ubwe yayibonye ku munota wa nyuma iyo yo yayikwibwira kuko yarabimbwiye yenda no kurira none ngiye Bosco bwa mbere anyandikira ntago nizeye ko ari we kuko navugaga ati Bosco ntago abona urumva afite ikibazo cyo kubona nyine nanjye kuko ndi nayiva mugani wa harima nkavuga ati ubwo ibyo byose ntago ari we unyandikira nkanamwihorera nkanga kumusubiza navuga ati ubwo no wamusikora nyina biteye urumva none nimwaza kunyandikira ngo ndagukeneye ngo reka tuvugane ndavuga ati ubwo navuze ngo tuvugane reka none nemere tuvugane kuko ntago nakuvugana nawe atari we nyirawe atari we nyine ijwi natandyumva ndabona bampaye account ya Twitter reka nze ndebe niba akora kujoininga yakomeza tukimara kuvuga bwa mbere iyi jambo rya minamwaje namubwiye ati se umusa ibi wandika ute mu message konzi kutabona wandika ute urumva nyene nicyo kintu nashaka kumenya mbere ko urumva ugomba kuba curious kabanza kumenya nimba umuntu urimo kuvuga nawe wanyawe nyene arambwira ati njyewe phone yanjye hari ukuntu haba harimo amajwi urumva hari ukuntu sinzi ukuntu phone ba usettingamo amajwi ku buryo buri ahantu hose ukanze nyine amajwi akubwira ibintu byose ukanzeho arambwira ati ndiko nkoresha telefone numva ijwi ni ntumva niwe ko tukimara kuvugana bro uzi ikintu numvishe cya mbere agahinda umubabaro ambwira agahinda yageze ambwira ibintu byose byaciye ibintu byose byamu arambwira ati urabona ibintu byose mba meze nk'umuntu nicishwa aha ngo ngwino muri interview ngo ngwino turagushaka ngwino this and that urumva bamucisha ahangaha agira gutya nta kintu kimwe abona ku munota wa nyuma atangiye kuvuga ati ariko se ko maze gukora ibikorwa byinshi cyane nkambona nta kintu mvanamo bimeze biti za ndirimbo yandikaga zose zaba Vestine ari we wabakoze abana bamaze uriya muteka mitwe amaze kubona yuko babana yakoze niyo Bosco ubwe yakoze batangiye guhitinga aravuga ati ariko bigeze babana bacana murabibuka bacana aravuga ati si ba Vestine se ba Vestine ngo na Badrocas indirimbo za hit zose zabo zose niyo Bosco zanditse aravuga ati ngo bimaze kuba kavuyo kenshi ngo ubundi reka no mukahita situmukatire ndashaka uyu niwe Bosco uyu niwe kandi niba ari we niyo Bosco uwo bita niyo Bosco uyu nguyu 5,000 se ni niyo Bosco urahaguruka wivugire ntago uvuga uyu 4,000 ngo ntabwo ari we ariko bampaye indi account y'abantu bake kanze ndebe niyo Bosco ngo ntago ari we niwe ufite background yanditseho ngo new song ubumuntu by Niyo Bosco urumva no hari account bampaye bambwiye kwingi ari catfish naza muzamure navuga turamwumva hari uyu nguyu ufite 4,000 nyine muzamure navuga turamwumva twayoberwa se Niyo Bosco nyawe Niyo Bosco zamuka twumve niba ari wowe n'abantu bamenya account yawe iri official by the way niyo utagiye ikintu uvuga kuri ibi bintu abantu bamenya account yawe kuko abandi bakuyitirira biraza gufasha n'abantu banamenya account yawe niba nguye ari wowe kandi niba atari wowe n'4,000 nta singo ngo ugiye ikintu uvuga kuri ibi bintu niba utari ready ariko zamuka tumenye zamuka uvuga ati ndabasuhuje gusa tumenye account niba ari yawe tureke kuyivanga ko bampaye yindi ifite abantu niba ari 40 bonyine niba ari 40 ya kandi biyo nandikiye oya ni unose Bosco agiye 40 gute afite 4,000 ya no baramuriye iyo bambwiye niyo Bosco ifite abantu baramurya none ingufu z'ibintu byose yakoze bamujugunya hanze abura hana hamwe ahera bro okay dekati akwandikira akwegera akagushaka yifuza giki
hanyuma utubwira ahantu shangazi ahurira n'ibi bintu. Ndavuga tantine Gahongayire. oya ni Gahongayire, ntabwo urabizi ko ibyo ntabikunda. Tureke nyine ngiye kuri njye ni Gahongayire, wowe ni Gahongayire, njye ni Gahongayire. Ni Gahongayire, ni izina rye Ni ntabwo Gahongayire bro. umusa. So dukomeze rero kugira ngo utubwire ubufasha bwa Bosco cyangwa icyo Bosco yifuzaga cyari iki, yari ubwari ubuvugizi. So ubwo hanyuma Arine ahura n'ibi bintu ate ko Arine ko duheruka kampanye ya Arine ashaka kugurira Bosco imodoka. Murabyibuka imodoka yaraguzwe. Iyo modoka iparitse hehe? Ubwo turaza kuhagera, tugiye kuzura kabuze. Ubwo next time tuzandika ngo imodoka ya niyo Bosco iri. Tuzavuga ngo we need our money back. Komeza. We need our money back bro. Urumva ubwo mutipe niyo Bosco kuko nawe ntago ari injiji, yatangiye kuvuga ati akasa ibintu byose nakoze mwuka byanana ko nta kintu ndimo kwinjiza, ndakora ariko nta kintu yinjiza, kumba amafaranga yose. Ubwo niko abasore n'inkumi bakomeza kwandikira aba diaspora yuko ngo niyo Bosco ngarashaka gusohora indirimbo, ngo bimeze gushina gutya ngo mweze amafaranga. Niko bakomeza kurya ibiceri, barya cash. Niyo Bosco kunyandikira yari bwari mu buryo ibintu byamurenze, aravuga ati ne napfunda imitwe, ni hehe natabaza. Yarimo crying for help, ashaka rescue. Aranyandikira nanjye mbura ukuntu ndavuga ati so naheraho ibi bintu kuko ntabwo nari mbizi, bijya n'ibijya gutya. Gusa byose byaje hari yani ku itariki enye z'ukwezi kwa mbere January 2022, umwaka umwe n'amezi angashize, n'amezi 6 arambwira ati ninjye muntu wanditse izi ndirimbo zose ubona, ninjye wageze gutya, tuvanyeho n'indirimbo za YouTube yanjye dufaranga tuvaho ntamenya hano duciye, ariko n'izi ndirimbo nanditse nta kintu kimwe mbonaho. Ku munota wa nyuma niyo Bosco ararwana bakamucecekesha, bakamuzana gusa aje gutanga ikiganiro ngo batwike ku ma YouTube yabo. Ku munota wa nyuma nibwo yavuze ati yarandika, njye nigeze no kubipostinga, nigeze kubipostinga sinzi wenda niba ari abankurikiramo hano simbizi, ndavuga ngo niyo Bosco abatekamutwe baramumaze, baramuriye, baramwishe. Abantu benshi bagira ngo ni joke, but it was true. Was niyo Bosco urimo gutabaza ngatabarwe. Urumva none abatipe baje kubona yuko kwikiza niyo Bosco ariyo solution yonyine isigaye, kuko niyo Bosco yamaze kubona ko byamurenze. Ibaze nawe umuntu I'm sorry kubivuga, umuntu afite ubumuga bwo kutabona, ariko niyo utagira ubumuga bwo kutabona ugira sense, izindi sense zikwereka ibintu bundi buryo. Buri hari umuntu utabona ariko afite ukundi abona ibindi bintu, agasansinga yuko aba bateka mitwe barimo kumurya bitabaho. Yandika ijambo aravuga ati ngo njyewe ngo ntago nkiri kumwe n'akana kandi ibiki uzi ibintu bamukoreye bro. Bamukoreye ubuhemu n'ubugambanyi butigezwe buha mu mateka y'isi. Baravuze, baragiye batangira baravuga ati ntago azongera gusura studio, bamuteranya na producer bamukoreraga abantu bose bakoranaga inshuti n'abavandimwe barabateranya, baravuga ati ngo ntago azongera kugaruka, ngo niyo Bosco nongera kumwakira nawe tuzagukoma. Ati niyo Bosco nongera kujya gutya na gutya, niyo mpamvu mutacyumva niyo Bosco. Niyo Bosco mubonye hano ari kuri live, nimba live nimba space, ndavuga ati reka aka kantu nkazamuriremo, nimba turi abantu bafite umutima, ibi bintu tubive muzi tuvuge. Niyo Bosco yazamutse, nibyo nababwiraga, account ya niyo Bosco deka niyo Bosco yazamutse, hanyuma account ya niyo Bosco ntabwo ari iri ifite ibihumbi 4, no. Account ya niyo Bosco ni iyi ngiyi ifite abantu 40. Nibyo nababwiraga, namanje kumwandikira musaba kuza. So niyo Bosco uraho,
niyo Bosco urabona ahantu hari akantu k'akamikro hasi ugakande kugira ngo mikro yawe ibe open ifunguke. Sinzi niba uri kumwe n'umuntu washyiraho pale kugira ngo tumusabe ureba ahantu hari akamikro hasi. Nakabonye bro. Yes, uraho. Muraho neza. Nisanze muri ibi bintu. Ya ugomba kubyisangamo kuko ko tugukunda se. Ahangaha nkwibutse ko ukurikiwe n'abantu 140 ubu turi kuvugana. Tubutse ko account imwiyitirira ubwo twamaze kwica amazi. Twamaze abantu bahita bareba iyi ngiyi iri account ifite 4,000 ntabwo ari iye, wasanga ari yamurinda habi nabwo amafaranga abonye ni murinda habi. Ejo nari ndimo mbaza ngo space ko nayisanzemo maze iminsi nza muri mwebwe nari ndimo mbaza nimba mugaragara none bansobanuriye ko ari voice gusa. Ni voice gusa ariko ubu turi kuvugana uri muri space y'umugabo bita Kasongo yihwa. Ntekereza ko muzi turakwishimiye kuba tukubona ahangaha tuba turi kumwe amakuru yawe. Ni meza cyane. Bekata ati inkuru itibariwe na nyirayo iratuba. Reka mubwize ukuri ko abantu bari ahangaha bafite uburakari n'agahinda ku nkuru itari nziza y'ibyagukorewe, y'ibyo twumvise bidashimishije namba. Dukeneye ukuri kwiviriye mu kanwa kawe kuko ahangaha nkubwira ko kuri 90 n'abantu bari muri diaspora. N'abantu bari muri diaspora abenshi hano turashaka kumenya ukuri mu by'ukuri ibyo bari kutubwira nibyo kuko baduciye umugongo. Mu by'ukuri reka tugume umwanya uhagije kwibwira abantu. Wivugire ijambo kabisa. Wivugire, ntekereza ko iyi ngiyi nka advocacy cyangwa n'ubuvugizi ntidukunda karengane. Nibibaho kagakunda. Sasa kuri rero ijambo ni ryawe masuhuza abafana bawe abantu bataraha. We love you so much. Thank you so much. Ndabasuhuza. N'umuziki twakunze ni umuziki wawe twakunze niyo Bosco nta wundi muntu twakunze. Uyu musore turi kumwe nawe ahangaha n'uyu nguyu. Ubigenza gute Bosco twakwakiriye? Murakoze. Ndabasuhuza mwese. Nibwo bwa mbere ngeze kuri Twitter nta nubwo narinze space yariyo cyakoze gusa nagiriye ubuntu bwo kuba ngiye nkoresha phone. Buriya njya mbona abantu benshi babyibaza wese buriya yikoresha gute, ariko ku bantu bafite iPhone hari muri setting hari ahantu handitseho voice over. Iyo uyitaninze on everything nyine kiri kuri screen nyine iragisoma. So rero umuntu wese ushobora kwandika ikintu nabashije kwagira n'ubundi ndabyisomera ndabyikorera. Ntago nyine rugufasha kuri telefone kereka ipfuye technically ku buryo abatekinisiye bayikoresha. Ubwo aho ngaho ni ukuyamba amarimo nyenge wenda ku bantu bibazaga se buriya bikoresha gute, ariko comment ibyo mwandika byose iyo mbashije kubigeraho ndabisoma. Biragaragara rero ko benshi muri mwe nabonye barangaragarije urukundo. Ndabizi neza ko ibintu nk'ibi byose bikorwa mu izina ryo kuba nyine hari urukundo ruhari. Nta umuntu wese wagira icyo cyavuga niyo byaba bitari byo, ariko byose bikorwa kugira ngo nyine ngaragarizwe urukundo kandi ndabibona and I recognize that.
ndabashimira cyane. So rero sinzi ukuri nje nsanga mwatangiye, ndaza kugenda nshingira ku byo buri wese wenda ku kibazo ari bumbaze wenda nkamusubiza, ariko hataragira n'umbaza inkuru nziza mu buzima si igishya kandi nimba si ibishya, byose ni part of life, kandi nyine kubyakira no kubirenga nibyo biba bikenewe. Yego, ndaza kugendera ku cyo muri bugende mumbaza just kuko sinzi aho nahera, murambwira. reka nshimire cyane no kuba uje. Reka nguhe umwanya nk'umuntu waganiye nawe, ufite aho uhera mu buryo bwo kugira ngo tutaza guhera hagati. Fata ijambo, reka iyi cyangwa ikiganiro ukimukoreshe. niyo Bosco n'umwe mu bahanzi dukunda cyane, twakunze indirimbo ze. Imwe mu ndirimbo twakunze bwa mbere niyo ndirimbo ukinnye. Icyo ni ukuvuga ngo byinshi byagiye bivugwa, ndagira ngo mvuge kuri niyo Bosco. Umunsi yanditse yuko yitandukanyije n'uwo bita Irene, kuva icyo gihe n'uyu munsi aho bihagaze nuko bimeze, ni ikibazo. Okay. Sasa wenda ukuntu byari bimeze, ndahera wenda mu mizi aho ukuntu byaje. Vugisha kuri n'ugi kibazo abanyarwanda barakumva ya. I know. So rero njyewe naje muri no muziki. Okay, nahoze ndi umuntu ukunda umuziki, ariko wenda bitari ibintu nari numva ko bizagera ahangaha. Nza kuvuga noneho njyewe niga gitari, niga amainstrima, nyigira ku mashuri, ndaguma ndiga amainstrima, ni traininga mu kuririmba, ariko ntavuga ngo wenda nzanabigeza kure. Rimwe nka recordinga n'uturirimbo nkatuzana ahantu abantu bakabona like down to uyu mwana ni down at hill. Ntago ari umuntu nyine wo kwita akinwa gutya ku maradiyo. Bari bafite sanse kuko hari na benshi bandushaga bindi impano cyangwa na expression nziza kundusha. Rero nuko byaje, ariko noneho nza kwaka umuntu amanimero mu banyamakuru. Rero yamaye harimo na Irene. Ntago nababeshya, ahantu ndi kuba munzi gutyo mukina izo ndirimbo kumva kuntu meze ni Irene kabisa, kuko nyine ni benshi barenze cyane banamurusha wenda no kuvuga ngo ubushobozi cyangwa bandenze, banyirengagije. Ntago rero mu bintu turi buze kuvuga turaza gushyiramo nyine, turaza kuvuga ku bibi gusa. Buriya nyine umuntu aba yarakoze n'ibyiza, kandi hari n'igihe n'ibyo wewe wita ibibi nawe kuri babyita ibyiza. So ibyiza rero biba biri mu maso y'uwabikorewe cyangwa uwabikoze n'uwabirebye ubwabyo. Twese uko tujajinga biduha ibisobanuro. So rero naragenda musanga ndahantu rwose pe, umuntu yabonaga nyine ko wenda bidasa neza. Nawe ariko nsanga hari muri gasozi we like akora nawe hari ahataragera. Ibyo aribyo byose tugenda twese twevulewe ahageze. Ntago ariho yarari kandi nanjye aho ngeze siho narindi. Turazamukana. So ikintu cyabayeho, haje kubaho njyewe nizerera mu mpinduka. Iyo ubuzima bwanjye nta mpinduka biri kuzamo, either ninjye waba ubiteye cyangwa n'undi, nyine nitekerezaho cyane. Nimba ari njye ubiteye, ubwo ndahinduka mbundi bune. Nimba ari n'undi, nabwo ndahindura uko mbana nawe. Ibyo ni ibisanzwe, uko ni imikurire, ni imitekerereze, ni experience uhabwa n'ubuzima burimo bugiye butandukanye. Nanjye rero ni muri ubwo buryo byagenze.
ndavuga ni ngereranyije n'uwo narinde, kuko buriya abantu mwebwe mubona hano, uwo mubona cyane cyane hano muri Afurika, noneho by'umwihariko mu Rwanda, abasitari mubona hano ngaba bo mubona ni isura yindi bashaka ko mubona, kuko ntawakemera ko yuko mubona asa nabi, arabirwanya cyane. Ni kubera ko brand ni image nyine yacu, tuba tuvuga tuti uko isa ni nako iseringa. Bitandukanye rero n'ubuzima, ni ukuvuga ngo rimwe na rimwe hazamo no kubaho plastic life tugira ngo impressing aho kugira ngo expressing, and icyo rero ngewe numvise ntagishobora, nimba ari nako binakorwa ndavuga ni okay, nimba uko naje mu mibereho yanjye rimwe imbere iyo mutabona, nimba uko naje ariko bikimeze, kuko njya mbona abantu bavuga none se ko wivumbuye n'iki, noneho ni byiza ko mpindura, ntagize n'uwombi buriya nta nubwo mbishinga n'uwo ari we wese. Ntekereza ko nimba nahisemo nabi ntawe nzajya gushyiramo amahitamo yanjye, gusa icyo gihe niko nabishakaga, n'ubu niko mbishaka. Guhitamo nabi kwanjye akenshi kongera kuba guhitamo neza, ariko n'ubundi nabonye ingaruka zo guhitamo nabi. Iryo ni isomo rimwe na rimwe n'umuntu arigisha. So rero ikintu cyabayeho byarangiye nyine bitakiri ngombwa ko naba nyiri kumwe nawe. Ibindi byo kuvuga ngo inkuru zambuzweho ibyo bakoze, nanjye uko mwabyumvise nk'amaconspiracy. Bosco yego tugira aho ngaho kugira ngo tugaruke ku mibanire yawe nawe. Hano nakubwiye ko 80% ari diaspora. Okay. Diaspora. Amakuru atugeraho nuko njyewe ndivanamo, nuko abantu bose irandirimba ikimara gusohoka cyangwa tukimara kukumenya ko habayeho icyo kugira campaign yo kugufasha. Ibi amakuru ahwihwiswa cyo nta nubwo nize ko habayeho campaign yo kugufasha, ariko hari amafaranga agiye atangwa mu biganiro agiye gukora, amafaranga agiye yo byarakozwe. Okay, ntaba mbimenye. Nta mafaranga wigeze wakira muri icyo gihe? Muri icyo gihe ntabwo nzi ko iyo campaign yakozwe. Ntabizi, nta nubwo yabimenya. Umuntu wese wohereje amafaranga mu gihe cyo gufasha kiriya gihe baraza niyo Bosco yigeze abimenya. Umuntu wese uzi, niba hari umuntu uzi watanze amafaranga, reka ati watanze icyegeranyo uvuga ko amafaranga agera, abantu barazamuka diaspora. Umuntu wese uzi hari benshi nanga turi hano mwabyumvishe ko nta kintu abiziho. Ndumiwe. Biradufasha uzi ko hari amafaranga. Biradufasha cyane umuntu wese uzi ko yatanze amafaranga atangiye umwana iyo mu izina rya NIYO Bosco, yaba kimenyekana, nturebe ngo amaze igihe kirekire, ngo amaze iminsi, ngo amaze gutyo. Uwatanze amafaranga mu izina rya NIYO Bosco aradufasha, azamuke abitwibwira atanze yangaye. Kuko abantu bari gusaba amahika ari benshi, muzire kuzamuka mutubwire. Hanyuma noneho twakomeje NIYO Bosco, ubwo icyo amafaranga tukiretse kuko cyari kiraje abantu inshinga, ariko reka tube tukiretse. So ndagusaba ukomeze noneho tubwire, wari ukitubwiye imikoranire yawe, ushimira uwagufashe ari we Irene. Urabashimira, ariko turaza no kugera ku mpamvu mutagikorana ubu. Uraza kugeraho utubwire. Hanyuma noneho ariko hari ikintu uravuze ngo abahanzi mbona uko bagaragara. Okay, reka tureke kubijeneraliza cyane. Reka nizandimo cyane, kuko abandi bahanzi simbabereyeho. Ntekereza ko wenda ari nanjye gusa, ariko ikibaho ntabwo ndabaho plastic life. Nibyo mwabonye byari ibyo byavuye mu kubirwanya, n'ubundi nibyo byavuye n'ubundi kugira ngo ntakore ibihabanye nabyo, kuko ngewe nkunda kuba umuntu nyine umunyakuri. Nimba ubwo ndi umuntu uri strict, ndaba strict, ntabwo ndaza kugenda uko ibingi nyine uko ntekereza n'ibyo kirahanze. Rero ngewe icyabaye
abahanzi nyine njyewe nk'umuhanzi mbona wenda ngomba kuba ameze neza imbere yanyu, ariko nanone nk'abikereya ngo nze mere neza nameze neza. Ntekerezaga nacyo gishobora gutuma mutabona indirimbo. Buri gihe iyo mfite amahoro nshobora gukora mukabibona, birumvikana. Navuga ko rero mu rugendo rwanjye na Irene mu myaka yose namaze muri branding byagenze neza. Icyo nagombaga kwitaho no gutekerezaho ari nacyo cyavuyemo ibintu byose, hari noneho muri impact ya brand. Impact ya brand iyo ngewe ntayibona na brand ntacyo baramariye. Icyo ikosa ntakora ni ukugira uwo mbishyiraho, ariko uko niko byagenze. Nabonye ko ari ngombwa ko noneho ndeba neza ko bya bintu abantu buriya rero nabonye banagendera mu kigare sometimes kujya kumva nk'umuntu akabara akubwiye ese uzicuza uzabaho gutya ntose kugiye nuko bijya bigenda, nkabona harimo gutegana iminsi cyane, kandi njyewe muri abo babivuga nta n'umwe naza ngo ndege iminsi nk'uko abikora. Mu by'ukuri ntago abantu niyo Bosco abantu baranzonze kabisa ngo ese uyu niyo Bosco banyawe. Mbabarira ibwira abantu nk'umuhanzi kugira ngo bashyire umutima hamwe. Ndagusabye kabisa, ndakuguye, ariko ntabwo ushobora kubyumva. Abantu banyandikiye bamujije amahoro ngo ese uyu niwe, maze kwakira message zirenga 7. Ariko se murabizi ko ari we? So niyo Bosco, please impereza kapera ho gatoya wibwira abantu nk'umuhanzi kugira ngo bashyire umutima mu nda, amasegonda 2. Okay. Oh baby, no, I'm just don't ever go down, no. Tanga gaenda katagwera na 1 2 3 go sika. Nubwo bigiza nkana ariko nye mba nk'abatayemo. niwe Abantu muri aha ni niyo Bosco turi kumwe, niwe wanyawe. Niyo Bosco ntabwo ngiza kujya kure, nabonye ndakati amarangamutima atabashije kugira ngo kubaza, ariko ngira bizi ngiyewe ntabwo mvujyanye n'umuvumbi kumuvumba bitewe n'amakuru. Ndamubaza ntaciye iruhande. Niyo Bosco, turabizi ko niba mu buhanga ufite mu mpano, ufite impano yo kwandika, ufite impano yo guhanga, ufite umutungo w'ubwenge. Hano hari umutungo utagendanwa, tugira umutungo w'ubwenge. Uwo ni umutungo w'umuntu ku giti cye. Nabashije gusoma message cyangwa y'indirimbo zirenga 10 wanditse zamenyekanye kuganira wagiranye n'umuntu umwe mwishani Dekati. Mu ndirimbo wanditse ura n'umutungo wawe, uratuwita umutungo w'ubwenge, sibyo? Umutungo w'ubwenge. Ziriya ndirimbo cyangwa birabihangano byawe wanditswe, tuzi ubundi abantu b'abakire ba mbere babaho n'abantu bakompoza ziriya ndirimbo cyangwa abantu bahanga indirimbo bakazitanga. Tubwire izi ndirimbo wanditse zirenga 10, wabonye umusaruro wazo cyangwa warazishyuriwe? Bimeze bite? Izira aho ngaho kwanza zande kuko ni zabenshi. Ndazigusomera umbwire ngo iyo narishyuwe. Turahera ku ndirimbo setu warishyuwe ya Aline Sano. Sasa okay, noneho wareka kuzinsomera nkabanza nkavuga ikintu kimwe se. Nk'abahanzi fellowship tugirana biragoye ko yabe yo kuba describable imbere y'abafana, kubera ko hari n'uburyo hari uburyo duhuza. Urumva icyambere turi umuryango uko nziranye n'abantu, hari uburyo duhuzamo, hari ibyo dupanga, hari ibyo tuvugana kugira ngo ikintu tuba twagikorana gisohoke hanze. Ntago complaininga kutishyurwa kabisa, kubera ko nyine ntago zo ziri muri issues zanjye. Cyakoze gusa of course ni akazi babimenye, batagira ngo mshobora kuba nanabikorera ubuntu, ariko uburyo bwose nanditse indirimbo mukamenya ko nayanditse biri fair. Nanditse indirimbo za Vestina
hafi ya zose ndumva izo ntanditse zishobora ntabwo zirenga ebyiri zino basohoye nshyashya, kuko wenda ntabwo nabashije kongera gukomeza kubabona, gusa n'abana nyine baje numva ndabakunze baririmba neza, baza baririmba indirimbo zanjye, numva nabyo binkoza, ndavuga ni nanjye icyo nabasha gukora niyo ntabaha amafaranga ariko nzabavungurira ku mana indimo, kandi byarabaye and I'm glad nyine ko byibuze hari aho bageze, hariho n'itafari ryanjye, ahoho numvaga nta nyishyu bangomba, inyungu zanjye zari ukubabona bashininga, biri kuba abandi rero kwandika ntabwo ari mu bibazo numva mfite cyangwa n'ibintu numva nakintroducinga, ntabwo kutishyurirwa indirimbo birimo. Niyo Bosco Yego. Tukiri aho ngaho ubwo iki kibaye clear, ubwo dekataraza kukikubaza ko nibo mwana kiganiriyeho. Yego. Tukiri aho ngaho ndashaka kugira reka mbwira abantu Bosco aje afite abantu 40, ariko se mwabaye muti Bosco aje afite abantu 40 amaze kugira 300 gusa, ndashaka iki akana afite igihumbi, turavanze afite igihumbi ya amaze kugira abantu 240 amaze kumufollowinga, n'abandi dutangariza abanyarwanda ko catfish yacitse amazi, ya catfish yanagiye. Ese hari umuntu witwa Niyo Bosco wundi ufite ibihumbi 4 wowe ufite 40? So nanjye ubwo nari Niyo Bosco issue, ariko twamaze kumenya account yawe, nta kibazo, abantu mufollowinge Niyo Bosco urawe ibihumbi 4 turahita tumubaninga tukayipotinga, ntabwo byemewe ukoresha izina ry'umuntu. Niyo Bosco arimo araba umwana mwiza cyane. So Bosco ndeka kuba umwana, yaba umwana mwiza ni akazi ke. Bosco hano ukurikiwe n'abantu, anyway ibyo birakureba, uvuga ngo uri hano abanyarwanda bagukurikiye, ibyo uvugira hano niko babitwara. Iyi kabisa nanjye niko nshaka, byaba byiza ariko gutangira twumvikana ikintu kimwe, ndashaka kubyumve. Iyo dukoze space nk'uko nguko tugakora advocacy, ntabwo tunyura uruhande, ahangaha ntabwo tuzongera kubisubiramo, iki nicyo gihe ntabwo tuzongera guhostinga Niyo Bosco. Ni ukuvuga ngo ibi ngibi turi kuvuga aha umere nk'umuntu, ndavuga gute se, ntabwo ari kuri YouTube, kuko ahanga ibi turi kuvugana hafi ya YouTube zose zo mu Rwanda ziraza kubifata, iki kiganiro ziraza kugikoresha. Sasa biraza kumfasha rero, biraza kugufasha kugira ngo wirekure, uvuge, utubwire, ntabwo tuza kunyura uruhande, ugerageze kutwumva, ntabwo twe ahangaha twe dukora advocacy, turavuga, ntabwo twebwe ugerageze ntabwo twaza nk'abanyamakuru ngo tugukarese. Niyo Bosco warahemukiwe, niyo makuru atugeraho nk'abafana, warahemukiwe, abakagufashije bafata izina ryawe barikoresha mu nyungu zabo bwite. Turashaka kumenya ahantu Irene Murinda habi na Aline bagukoresheje, turabizi, dukeneye ukuri, dukora advocacy. Ntabwo Niyo Bosco n'iyi mpano agomba gufatwa wakoreshwe mu nyungu z'abantu bwite babona. Ibintu ni bibiri, harakorwa advocacy, Niyo Bosco kuri map. Ikindi byo kugira ngo muyoboke, usibye na Niyo Bosco n'abandi bose, ibyo byo kuvuga ngo nagushaka kwitiranya n'abantu, ibyo kuvuga ngo nagushaka kwitiranya n'abantu, babyize iyo uvugishije ukuri. Kuburya ikintu cya mbere gisetinga umuntu free ni ukuri. I know, ariko njye ibintu byose ntabwo byarukura, ahubwo njyewe muraza kumfasha, noneho njye nkora akantu, buri kantu kose muvuzeho umuntu ambwiyeho nkavugeho, nimushake wenda n'undi muntu by'icyo atekereza yumva ari ntari kuvuga bivugeho, ariko njye sindaza Bosco tugendane gato, ndagukorera nk'uko ubishaka. Bosco niyo mpamvu yatumye gutandukana n'uwari manager wawe cyangwa n'uwareberaga inyungu zawe. Reka gushaka hejuru ngo igihe cyageze n'ibiki byose ngo nabigenza gutya, uvugisha ukuri. Impamvu yatumye ntabaye ntari kumwe na Irene, niwe n'ubundi twari turi kumwe, ntabwo ndi bubeshye kutavuga. Ntekereza ko kuvuga cyane atari byo biri mu bintu biri bungire umwana mwiza, wenda nsanzwe ntariwe cyangwa ndiwe. Ikintu gihari hariho kutabona umusaruro wa brand. Nabibabwiye, ariko wenda nabibabwiye mu buryo mutabyumvishe. Hari branding nziza cyane nzahora numva nazirikana, yo kuba umuntu yaragufasha akagushyira ahantu, numva nyine ibintu abantu benshi bananiwe gukora kandi bari babifitiye ubushobozi, ariko impact ya brand ni njye ubaho. Buriya hari umuntu ushobora gutakiza kuvuga ngo ni uko nguko ngo bigenda, ngo
umutini mumvurije ngo acyaga ari gukanira nabonye udukomenti nk'utwo ariko I was like kubera ko utazi ukuntu nari ndiho ntanakuganirizaga utazi n'intego yanjyanye muri no muziki ntabwo ubwo buzima wabumenya ntabwo ibyo nshaka wabimenya nawe uko mbaye wabimenya niba ngenda nkakora ikintu umuntu ugeze nk'aho ngeze yakabaye adasaba ahubwo akikorera ngewe noneho nkagisaba ntabwo ibyo wabimenya rero no kuvuga no kujajinga kubera ko wumvishe ko aho wambonye hari aho nibyo nabyo ni uguhubuka cyane mu mitekerereze ubwo mbanyujemo message y'abantu nyine nabonye blaming abantu so rero impamvu straight to the point impamvu nyine tutahuje like ntagumanye nawe yarari busy yari afite brand ebyiri zikomeye yarari kumanaginga afite akazi ke nako gakomeye kamusaba guhora akora amanywa n'ijoro mbona kumanagingana n'ibyo byombi biri kwica impact ya brand kuko brand irakomeza igakura ariko ntago ngiye brand ntago nyitaho kuba munzi ni ukuri kw'Imana munzi mubare mubwire nk'ubu munzi ndi nk'umusazi cyangwa mukaba munzi ndwaye n'abantu bajya barwara mukaba mubazi n'abantu bakaba bafite ikindi kibazo mukabamenyera kubw'icyo kibazo ariko buriya kumenya kwanyu ni byiza ariko uko munzi nabyo yatari ibyo nabyo ni bibi igihari nuko hamwe n'ibyo bintu byose yamanagingaga byamugiraga busy so singire managerial care and sinagombaga kubigumisha gutyo ikingiriye akamaro nuko ngiye nagombaga kuvuga ngo noneho aho bizicwe nanjye basi wenda bizapfe kubwo guhitamo kuvaho aho biri gupfira kuko nanone ni ikibazo so icyo nicyo muri make twapfuye na sino kugipfa ntekereza ko ari mu rwego rw'imitekerereze umuntu ageraho niyo so urivugiye ngo hari brand ebyiri biza kurangira ubaye neglected ubwo mbihuje n'ijambo uvuze ngo managerial care iyo brand yindi ni yihe of course ndi muri label imwe na Bavesi na Dorcas nabo twaginaga dufatanya wenda gufasha ariko abo nibo bari bahari kandi twese Imana yari yaraduhaye imbaraga zo kuba abantu nyine bakunda ibi bituvamo so rero izo zari brand ebyiri kandi zikomeye iyo rero ngewe umuntu adafite umwanya kandi nanjye ndi part y'umwanya we mva mu mwanya we okay niyo Bosco ni umuhanga avugira mu migani kandi ntabwo dufite mwanafunzi muri space ngo aze kudusobanurira ari gukoresha ikinyarwanda kiremereye ni imfura cyane ari mu gahinda ke ni ariko ijambo ngeri bivuze gufata mu gutandukana nawe avuze ko atabonaga umusaruro w'ibihangano bye cyangwa by'akazi yakoraga biroroshye ubwo yumvishe niyo Bosco ntabwo niba mutegereje ko abantu barahanga nabizimwe mukunda ahanga ubundi tuvuga ibintu mazina yabyo ariko niyo Bosco ni umuhanga niyo Bosco niyo Bosco n'ubwenge bwinshi so turaza gufata icyo gito mvadeka Godfather reka maze ikibazo cyanyuma go ahead hari brand ebyiri nyirubwite yarazi ko niwe warugize indi brand yindi kuko niwe wandikaga indirimbo hafi ya zose hit zose twamenye byagenze bite kugira ngo twese turabizi hari umuntu ukubakira brand yubaka brand ye akakubakira n'indi brand yindi kuko hit zose twamenye niwe wazanditse kereka nimba ubeshye kandi abizi ko utabeshye byanditseho biranditse biri documented byo ntabwo ari ikibazo kandi kiza suko ari ngewe nazanditse kiza nuko mwazimenye
bamwe muri mwe ibyo nta kibazo twazimenye. None ni gute umuntu agera kuri level yo kugira ngo yivane amata mu kanwa nk'ayo ngayo? ayo ni amahitamo y'uwayivanyemo niko nkeka. Ni ibintu ntamenya, ni ibintu ntamenya pe. Take over. Yeah, let me go with this with NIYO BOSCO. NIYO BOSCO, reka nkubwire ikintu kimwe. Ntabwo turanga kugira ngo tuguteranye n'umuntu, ntabwo ariko bimeze. Kandi nakubwiye ngo n'uburenganzira bwawe kwirekura ukavuga. Ahangaha mu bantu 1200 baraha barenga. Yego. Icyo twifuza nuko tutashobora kubona BOSCO azima ntibikunda. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bikunda. Iryo jambo ry'Imana yavuzeho kabisa bro. Twajya guhinga ibirete amafaranga avuyemo tukaza gukora umuziki. So tugende gakeya rero. Tube tuvuye aho ngaho. Twajya guhinga ibirete, nibyo twajya guhinga ibirete amafaranga tukayazana gukora umuziki kuko ufite impano, ubwawe uri impano igenda. So tugarutse aho ngaho rero tugaruke ku kintu kimwe. Ndagenda one by one. Ntabwo tuzakurekura. So here's the thing. Tugaruke ku modoka yakozwe kampanye ndibuka Aline Gahongayire avuga ko bari bagiye kugurira NIYO BOSCO imodoka. Ubu twari ihe modoka? Bro, none se ayo makuru. Okay, cyakoze ndibuka ko nigeze nakoze indirimbo yitwa izindi mbaraga na Aline. Bakoze campaign y'imodoka yo kuvanga abantu bangurira imodoka. It wasn't my desire. Njyewe numvaga ibyo ngiye ari n'uburyo bwo gusabiriza. Sinzi ntabwo njya nkunda ubwo buryo nyine bwo kubwira abantu ibintu nk'ibyo by'imodoka. Mba numva wenda dushobora nakora ahubwo abantu bamfasha bakareba indirimbo zanjye, bakaza muri show zanjye, bakagura indirimbo zanjye nkayigurira. Ariko nanone nkasanga nanone kubikora gutyo nanone ni urukundo. Umuntu wese ukwifuriza ko wagira ikintu cy'agaciro mu buryo bwihuse nawe ntabwo aba kwanze. Iyo rero iyo campaign yarakozwe. Icyo nzi ni kimwe, nuko nk'ahantu amafaranga yagombaga guca ari njye wahakontorolaga amafaranga. Rero aho ngaho hari hariho sim card nakoreshaga. Biba ari n'ibya kera kugira ngo mbisubire nyine, ntabwo mba ndi kubyibuka byose, ariko icyo nibuka nuko nakoresheje ntabwo ari kera cyane. Nakoresheje sim card yanjye, amafaranga nakiriye ashobora kuba atageze mu 100 y'abantu bohereje. Urumva aho ninjye wakontorolaga. Ibindi rero byakurikiyeho nta makuru namwe mbifiteho. Niba hari n'undi wenda umuntu wohereje kahandi hantu babahaye cyangwa twabahaye, kuko nanjye nari mbirimo, ibyo nabyo aho nashobora kugenzura ni sim card yanjye natanzeho nimero. NIYO, yes, nifitiye amakuru nihereye Abanyarwanda. Nzi umuntu wohereje $3,000 by'amadolari kuri NIYO BOSCO. Ayo makuru ayazi? happy case. Ariko hari ibintu ndi gutekereza. Buriya si ubwo amafaranga ntamenye amakuru. Buriya ntiyakoze ibindi na wenda simbwirwe ko ari impano, ariko wenda akajyaho. Okay bro, nta makuru mbifiteho kabisa. Nta makuru nyine mfite. Ibyo ndi kubabwira n'ibyo nzi. Ibindi wenda umuntu uri kuri space ashobora kuza agatanga ikindi gitekerezo cye. Ibyo rero icyo ndi kubabwira nuko aho ngaho kuri sim card niho nakiriye nyine wenda, kuko ninjye wabyikontorolaga. 1,000 yari sim card yanjye. Abantu babyibuka nimba hari umuntu wari ubirimo, yari yahirwaga na nimero yahirwaga na 12. Twarayitanze ahantu hose. Ariko iyo ninjye wari uyifite, and nayo mafaranga nakiriye kuko wasangaga abantu benshi ubohereje nyine wenda menshi, yohereje nka 50-30, abandi 5-2. Ndabashimira Imana izaba umugisha, kuko nayo ngayo umuntu ari yatanganye umutima. Ni ikintu gikomeye cyane umuntu atabasha kurenza ingoye. Ariko ibindi nta bindi nzi kabisa kubijyanye n'iyo campaign yo kuvuga ngo bagure imodoka. Godfather, campaign y'imodoka yavuyemo ari munsi y'1,000 by'amanyarwanda. Yes, naga amadolari.
urumva 100 by'amadolari niyo byajya kuri Bosco momo se yakira, bro. ariko hakaba hari ibihumbi 3 byoherejwe niyo Bosco atazi by'amadolari, ubwo ni miliyoni 3 Ninde y'umuntu wabyohereje? umwe, ngo ni amayero by the way, ubwo ni nka miliyoni n'ibihumbi 200, ni amayero, nta nubwo ari amadolari, ni ni amayero. nka miliyoni 3 n'ibihumbi Noneho 300. uwo ni umwe niyo Bosco. breaking news ku breaking amakuru wenda, kuko of course wenda kuko ntabwo ari kubimenya, kuko n'undi abakoboyi nyine babaga babicishije. Anyway, duceho gatoya, nta nubwo ari n'amadolari bro, ni amayero. Okay. Ni indi information nakiriye. Okay. Nyine ubwo nuko byagenze, like what can I do? Ntekereza ko hari message nakiye Godfather, ngiyewe ubwanjye nohereje amadolari 537. Buretse gatoya, ibindi bisobanuro ndaza kubikoherereza n'ama screenshot y'uburyo nohereje. uwo ni umwe, uwo si umwe. 537 abantu bohereje amafaranga, wabimenya gute Musa? Like nyine aho hari by'imodoka cyangwa ngerageza numva abantu banyiriye neza. Abo bantu rero ndanabashimira babikoze mu izina ryo kugira ngo wenda umuntu agire kuri iyi nshuro turi kubivugaho, nta kintu na kimwe dushobora kubikoraho usibye wenda kubivugaho. Ntabwo ariko uribeshya cyane, uribeshya cyane. No ndi gutekereza ko ari kubivuga gusa, uribeshya cyane. No Bosco, harimo no gusubiza ibihe inyuma se, noneho nkayakira. turasubiza ibihe inyuma amafaranga turasubiza ibihe inyuma kandi tuzana ibyajyanye n'ibyo bihe tubigarure. Murarenze cyane. Ntabwo ari uko niba utekereza ko ibintu bya mbere, icyambere izina ryawe rigomba gusubira kuri map, urumva? Icya kabiri, ntabwo amafaranga ntabwo yagenda gutyo, ibyo nibyo byibagirwa. Rero ndashaka gusa umuntu wese uzi ko hari igikorwa cya niyo Bosco wigeze ugeramo no kohereza amafaranga, nyandikira muri DM nkuko abandi bari kubigenza. ufata ngenda ko amadolari 5 ubyandike, ndakohereza na details z'uwo muntu anyway, uzize izaba anonymous, ariko ndabikohereza ubyirebera. Thank you so much. So icyo dusaba, ntabwo mu by'ukuri Ben Kayiranga ushobora kuba umuzi. Ben Kayiranga uze kuzamuka, wari wasabye ijambo, urakintu ushaka kubwira niyo Bosco, uze kuzamuka my brother, no muri legend. So tukira aho ngaho rero niyo Bosco, yes, tuve ku icyo kimodoka. Sinzi niba Aline Gahongayire ari kuza muri ikese kubera iyi modoka. Banze umubaze Aline Gahongayire mufitanye we mubano, umuzi gute, bimeze bite? Okay, twagiye. Sha bro, ngewe umuntu ufitanye nawe umubano nyine like mwanamenye, ntekereza ko Aline ni inshuti yanjye. Rero Aline we ni inshuti yanjye kabisa, n'abandi ni inshuti zanjye, ariko Aline nyine nta kindi kintu kirenze kuba tuziranye, ari umuntu nduta, ungira inama, ni sofa nibyo nzi, niko tubanye, niwo mubano mwiza, ndabishimira ko ari uko bimeze. Nta kindi kintu numva mbiziho, like icyo nzi nuko gusa nyine tubanye neza, ari umuntu ungira inama, ari umuntu ushobora kubaza ikintu akakinsubiza, ari umuntu ushobora kwanga wicaha. Rero kasongo yiwa ibintu twari kubyumvira nebwo badahari. Oya mwebwe ndashaka kubasaba nanone mu kuganira kwanjye namwe Godfather, bakujundikishije ariko nta Godfather, mu kuganira kwanjye namwe ntago ntekereza ko ikiganiro kitagizwe no kuvuga ibintu bibi gusa bro. Nyine mu bintu nimba mwabiteguye muvuga ibyo mwe muzi, noneho nanjye tuze kubyungurana n'ibitekerezo. Bosco, ntabwo niyo babara turi kubaza ibibazo, ntabwo tuvuze ngo uze. None se kankubaze, bifitemo izihe nyungu kubona dufata ibyiza Irene yakoze tukabigira ibibi?
dufite izihe inyungu zo gutandukanya n'inshuti yawe Aline Gahongayire? haje rero kutabaho kongera kwibaza ikibazo nk'icyo kugira ngo duhuze koko nyine kuko nta nanjye nyungu no ntazo icyo muri dufite bushake ko ukuri mbasubiza ndakibasubiza ariko nanone simvuga ibyo urakoze cyane mwifuza ko mvuga kubera ndabizi ko biri urakoze mu nyungu cyane zanyu n'urukundo ariko nanone tuze kurezona sibyo dukomeze tugende gato okay niyo Bosco ubu ngubu umuziki wawe uhagaze uti n'ababeshye rero like nyuma yo gutandukana na management twakoranaga na tryinze nyinshi nsanga rimwe na rimwe umuntu noneho yaba agiye noneho no mu biruta ibyo yari arimo mbere ndavuga ni noneho reka mfite umwanya wanjye wo kwitekerezaho mvuge ngo noneho nkeneye iki muri iyo minsi yo kwitekerezaho no gukora n'izindi ndirimbo wenda kugira ngo nazaza amara amasaha nagiye mpura na byinshi abantu bavuga inkuru nyinshi ziba created rero ni naho naje gucanganya ntabwo ko nacanganyikiwe ntabwo ndaza kubabeshya navuze ko tugomba kuba fair haje umunyamakuru umwe mu banyamakuru dufite nimvuga ibye murahita mumenya uwo ari we kuko ntabwo bitangaje cyane ku buryo ari ubwiru araza arambwira ati abatipe sasa bari gutegura ibintu byinshi byo kukuraburiza hanze I was like nta n'ibintu byo kurabura bihari kuko nta n'ibyo ubundi umuntu aba atazana byose n'ubundi byinshi mwagiye mubimenya hari ibyo abantu benshi batari banze bamenye ndavuga ni se bazabarabura iki babipanze rero bagomba kubishyira ku ma YouTube barimo barashaka kugira ngo bakoreshe umukozi wawe avuge byose kuri iyo nshuro nari maze n'iminsi ngize ikibazo muri famiye habaye ikibazo kinini twese cyatubabaje harimo mukuru wanjye nawe wari wongeye gukatirwa kubera ko afunze ibyo nigeze kuzambivuga kubera ko nabivuze ndi kumva atari issue z'amabanga I'm sorry ku muntu wumva offended yes kuri rero ukuntu byahise bigenda numvishe nyine nabaye confused numvishe mbaye emotionally offended noneho numva nyine like mburaga control umuntu rero akubwiye ngo hari abantu bari bagamije gufata izina ryawe kandi wumva ko babishoboye you speak up uravuga nyine uravuga ukumva bavuga ibintu byose ariko noneho mbivuga nganiriza uwo muntu mvuga ni wenda arambwira se ko watandukanye n'umuntu uzama amakuru ryari tubitangana nawe nganire reka ntibasohora indirimbo ntabwo nyine muha amakuru y'uburyo natandukanye na management ariko noneho kubera ko yaranzaniye amakuru navuga uyu muntu abikoze kubw'urukundo ntange reka muganiriza uko nabyumvaga harimo ariko n'ibyo bintu byose biterwa n'uko umuntu aba aramuka n'ibindi byose biza byongera mu mutwe we ubundi ntabe wa wundi yari akiriwe ugishoza ugitekereza unareba ngo niki gifite akamaro noneho ntavuge ngere sinari nyiri uwo muri ako kanya ndavuga kumbi uwo ari kurikodinga ibyo ndi kumubwira ntabwo azi situation ndi kwivugana kuko hari harimo agahinda kenshi kansanze no mu bindi hagina recording ashyira kuri YouTube hazamo noneho kuba ndi kwatakinga umuntu wamfashije like and ibyo bintu ku giti cyane nabyo numvaga nyine muri undi ndaza kubivugaho ku giti cyanjye byabayeho byari biri mu kuri bimwe mu byo navuze n'ubundi nyine navuze ibintu bimeze nka Ararize zanjye ku giti cyanjye ariko noneho sinumvaga ko bireba abantu abo ari bo bose kubera ko byabaye recorded byabaye nko gusebya byabaye nkaho hatarimo kuzirikana kubera ko nanjye nabwiwe amakuru ngira ngo umuntu bimbwiye arankunze nanjye ndamuganirira noneho bifatanye n'ibyanjye bibi byari binsanze byose bijya mu mutwe mburaga control ko kuvuga ngo n'ibintu byaba ari byo cyangwa atari nabyo
buriya ino public birayireba. Noneho uwo muntu ndabimuganirira kubera ko numvaga public bitayireba. Kumbi wari kurikodera kuko ni umunyamakuru. Kumbi ibyo bintu byo kuvuga ngo baragiye ngo bakora inkuru ngo zo kunsebya nta n'ibyabaye, ahubwo we yashakaga ibintu ikiganiro kiri exclusive gutya ashobora kuza kumvisha abantu akumva ko twavuganye, kandi njye nabikoze mu rwego rwo kumva ko ari inshuti ndabavuga nzaniye amakuru. Uyu muntu yababajwe na situation ndimo aka kanya, waragenda rero bitangaza mu makuru. So numvishe njyewe kuri njyewe nkarakoze ikosa rikomeye, nakoreshejwe ikosa cyangwa se nararikoze, ariko noneho hazamo n'umuntu uri sensibiliza. Ibyo bivuze kugira ngo nganishe ku mubano wanjye na Irene aka kanya byaramubabaje, kubera ko nyine nawe wafashije umuntu uri kumva arimo arakubwira undi muntu, akuganira n'umuntu, kubera ko wenda amakuru bamuhaye uwo muntu ugushaka amakuru nawe amuzanye nk'ikiganiro kugira ngo mumuganire kugira ngo abone ayo makuru. So biramubabaza kandi nanjye byarambabaje of course, kuko ubu singe uwo ndiwe ntago ari uriya wavugaga kuriya, byaba ari byo cyangwa atari byo, ariko numvaga public bitayireba. So rero ngewe icyo nakoze, nafashe ya mbere ndandikira Irene navuganira rero ntago ibintu numvaga nshaka ko ariko bigenda, waramfashije nzahora mbizirikana. Twari twabwiye abantu ko ibintu kuko kandi rwose gutandukana ntacyo byacu byari bitwaye, ariko ibi bintu byajemo akantu kameze nk'agacenga. Navuga ko nabivugishijwe ntabivuze, like musaba imbabazi uko mbabwira niko biri ndi musaba imbabazi zihagije, bikora kenshi, Imana imbabazi kuko yambabariye, ntekereza ko nabariwe bihagije. Gusa muri icyo gihe n'ubundi ntabwo nakomeje kumva inkuru abantu bavuga nk'abo mwumva muranyujeje akavideo ngo usigaye ukoresha ama drugs, nkumva umuntu utananzi ari kubivuga nk'aho yabibonye. Ibyo byo numvisha ari attack zikunda kutuzaho nk'abahanzi, marumva kuvugwa ari ibisanzwe. Umubano rero wanjye na Irene aka kanya harimo kwiyunga kwinshi, harimo kongera gusubira uko twari tumeze. Ushobora kuba tudahujwe n'akazi, ariko nanone tudahujwe n'inzigo. Nta muntu n'umwe wagiranye inzigo n'undi. Nicyo numva aka kanya, niyo mpamvu aka kanya mfite amahoro. Ariko umuziki wanjye ukomeza ubu, of course wasubiye inyuma ko maze igihe kirekire nasohora indirimbo, hari hazamo n'ubushobozi no kugira ngo uko naje n'ibihangano byanjye urwego byari biriho ntazapfa kuvuga ngo reka mfe gukora noneho nkora ibintu bito kurenza uko byari bimeze. Ndavuga nti reka nikusanye, kuko birashoboka ndandika nako ni akazi kantunze. Ndavuga nti reka nandike, reka nkora iki, nzaze mvuga nti noneho abantu banyumve uko nje. Ubu rero mugiye kuri album yitwa Ijwi ry'Umutima, muri tweet zanjye baraza kubibona, baraza kubona ndi kugenda nyivuga cyane. Album yanjye izaba igizwe n'indirimbo zigeze muri 12, hagati ya 12 na 15 ziri kurangira. Nta gihindutse nko kuri birthday yanjye izaba ari kuri 25th May, nzahita nsohora indirimbo. Nuko umuziki wanjye uhagaze. Uruhare rwabyo nuko n'ubundi nyine ibibazo nk'ibyo bibayemo, stability iranyeganyezwa tu, niyo mpamvu. Alright. Ikintu mbashije kumva, ikintu mbashije kubona, ariko baza umutipe ufite ubwenge bungana gutya, umutipe w'umuhanga gutya, mbega umugabo, mbega umuhanga ufite umutipe afite ubuhanga mu mibanire pe. Gusa iby'ingenzi yabivuzeho ngo yabisimbutse. Oya, uko yabivuga kose, uko yabisimbutse, uyu mutipe ni umuhanga mu kubana n'abantu. Njye nasimbutse, nyamuneka uze kumfasha we ntubisimbuke ubivuge. Oya, uretse gato ndafata, reka nkubwire, ndafata ibyo uduhaye
nkawe nyirubwite ntawe ufite ninde ugukunda kurusha ukuntu wakwikunda ntabwo bishoboka agiye ahe agiye ate aracyari hano oya ntabwo hari ndabona avuyeho ariko aragaruka ubu rero muhamagaye sinzi uko biza kugenda so tukiri aho ngaho rero ntekereza ko nyirubwite ibyo avuze uko twamukunda Bosco ntabwo twamukunda kurusha uko yikunda ntabwo tuzi ibyo kurusha ukuntu abizi ubwo turafata ukuri aduhaye hanyuma noneho tugiye gusesengura yagarutse Bosco yagarutse turaza kurebera hamwe niyo Bosco ati ibyo nari ntegereje mu byo nakoraga umusaruro w'ibyo nabibye ntabwo nawubonye mpitamo gutandukana na management nari ndi kumwe nayo sase icyo cyambere turubuze gusesenguraho icya kabiri imodoka niyo Bosco yagombaga guhabwa byagenze gute habonetse ibihumbi 100 uretse gato ibihumbi 100 tubwiye yakire by'amanyarwanda niyo yatanzwe aya yandi yagiye hari undi niyo akatifish twabonye hano hasi yakiriye hari undi unyandikiye ati natanze 25 uyu ni danje uyu 25 hari undi watanze aranyandikiye ati ngiye natanze 25 tukiri aho ngaho rero ntabwo ngiyewe nshaka kugira ngo reka dushimire Irene ku ruhande rumwe kuba yaratandukanye n'umuntu amasaha ubuntu yabanye nawe aya masaha akaba uko Bosco amuvuze ntabwo Irene ari uko twari tumaze kumwumva ntekereza ko turaza kubigarukaho ariko tugarutse anatanda mu mibanire ya Irene n'itandukana rya Irene n'uyu mugabo ndumva hatarabayemo guterana ibicupa ibimene by'amacupa no batandukanye nk'imfura uko ndi kubyumva this guy is very so umutipa ari smart mu buryo birenze uko niko niyo Bosco arimo kubivuga bitewe n'ibyo Bosco ari kuva kandi ntabwo turufata ibirenze ibyo nyirubwita twibwiriye so bivuze ngo niyo Bosco ntabwo yigeze abona umusaruro yagombaga kubona mu kazi yakoraga turaza kureba eske ibihangano by'uyu musore cyangwa akazi yakoraga umusaruro we wajyagahe cyangwa ntawe waboneka we yarategereje byapfiragahe ese niba ko tuzi ko wakoraga mu kureba kwacu tukaba tubona ibikorwa byakabaye byaraguhaga umusaruro byagenze gute uwo musaruro kugira ngo ntubone aho ngaho ni ikibazo turaza kwibaza uko tubitekereza nuko twabibonaga ibyo wakoraga wagombaga kubona umusaruro ntabwo aya masaha akaba ari gukora indirimbo kuko uri umuntu uhagurukije igihugu cyose n'amahanga arahaguruka abaturanyi barahaguruka bamenya niyo Bosco twakubonye mu bitaramo birenze kimwe indirimbo zawe zagiye kuri YouTube uri mu bantu bafite indirimbo ifite views nyinshi kuri YouTube channel ikindi kintu nshaka kubaza niyo Bosco kugira ngo dusigare mu busesenguzi bwacu niyo Bosco YouTube channel yawe amakuru atugeraho ko kuyibona nabwo wamanje kwiyuha icyuya yari mu maboko y'undi muntu bimeze bite tubwire kuri YouTube channel yawe ese ibihangano byawe byose biri kuri YouTube channel yawe cyangwa yari mu maboko y'undi muntu gira ikintu bitubwira ku byerekanye na YouTube channel ese ni rumors YouTube channel ntabwo yigeze ijya mu maboko y'undi muntu utari wowe ijambo ni ryo niyo Bosco kutekanye YouTube like n'undi biraza kugaruka mu gushimira wayikiriye kuko YouTube ntabwo ari yanjye yari ya Irene ariko nyine yubakiyeho ibintu byanjye like bijyaho so rero ukuntu byari bimeze ndumva nako narakavuzeho ntabwo ndazi n'ubundi kugenda ntakavuzeho YouTube yanjye byabanje gusa n'ibigoranye ariko simpamya ko kugorana kwabyo byari bishingiye mu kuyinyima ahubwo ni uburyo ihererekanwa rya YouTube nyine n'undi muntu wundi uyisubiranye rigenda ababizi neza ntabwo YouTube ihita uyiha umuntu ngo birangire hariho kurindira ngo ukabanza ukaba primary owner hari nyine hari step bisaba izo rero nizo zakurikijwe ntabwo habayeho gufosinga ubundi ahantu haje kuviramo ikibazo ni muri nuko mutabyitayeho ni muri ya majwi nafashwe noneho akaba ariho ahubwo ibintu yego y'umuntu ayo majwi yafashwe ayo majwi yafashwe uramaze gutandukana na management yawe yego bari mwaratandukanye amahoro amajwi ajemo niyo yazanye amahoro yego amajwi abari yazana noneho azana ikibazo okay tukiri aho ngaho rero tugiye kugaruka gatoya turagenda gake tukiri aho ngaho YouTube cyane ubu uri mu maboko yawe yes
mu kuyiguha ntabwo ari yigeze ahubwo abaho. wenda just nk'akantu nka notification naho abantu na ikitazakunda wenda ntekereza ko kizagorana ni ukuzongera wenda kubona nk'indirimbo zanjye wenda zabanje wenda ibyo ni ibintu cyane cyane byanjye, ariko nyine zo zizaguma n'ubundi umuntu ukomeza kuzigiraho uburenganzira ari uwazikoresheje, like ari uwazishyuye abifitiye uburenganzira. Ariko hanyuma cyane cyane umusaruro indirimbo uva mu bihangano zatangira byawe biri ku rukuta rwa YouTube, amafaranga yawe aza kuri konti yawe urayahabwa cyangwa payment ya YouTube channel? sofa ubu noneho nkoze indirimbo nayahabwa cyangwa ntanayabona. Before sinamenya uko byagenze, ntekereza ko ari sinzi nyine ntabwo mba mbizi. Icyo nagerageje ni ukubabwiza ukuri gusa indirimbo ziba zifite views miliyoni 3 y'amafaranga ajyahe, ntabwo ari we kuyahabwa. Ngubu nta nubwo abagitanga kuko sinyikora. Rega zino social media zisaba umuntu uri active, ariko no mu gihe byari bishyushye nungukaga wenda mu bundi buryo wenda nawe nari nkwiriye. Icyo ndi buvuge sinzi nimba biri wrong cyangwa biri right, gusa nta YouTube ntabwo cyangwa n'izindi social media ntabwo ziri mu byanyishyuraga, ariko nanatekerezaga ko se nyine ibya ntangwagaho abantu bafite YouTube channel ndaza kubakera, abantu bari hano hejuru, abantu bakoresha YouTube channel muze kureba iyi YouTube channel y'uyu musore mumbwire niba yaba itishyura. Areze kuba Innocent, ntabwo ari Innocent, ntabwo ari Innocent gusa, arenze no kuba Innocent. Uyu musore yanze gutatira igihango cy'umuntu wamufashije, ubuhemu yaba yaramukoreye bwose cyangwa kumubanira yaba yaragize nyuma. Niyo BOSCO yavuze ati ntabwo ikibi gishobora gusimbura icyiza, yafashe ibyiza yakorewe abisimbuza ikibi cyose uko cyaza kingana, afite n'agaciro. Ariko n'umuntu wese uri nge rero like okay, namaze kukumva Musa. Can I say something? Yeah, go ahead. Ngewe ikintu nshaka kubwira abantu, hari ntago ndi hano ngo nigire mwiza cyangwa hagira abantu banyumva nko mwiza. Amahitamo y'uburyo mfata arakureba, ariko ikintu ndi kugerageza kubabwira ni ibyabaye. Nibwo bwa mbere mbaye fair mu miganirire, kuko buriya na interview dukora hari naho biza habaho kuzitegura, kubera ko tuba tubwira abantu ntabwo kuvugwa uri mu gikoni ari nako ushobora kubwira abantu bakuruta cyangwa uruta cyangwa abantu ugomba guha urugero. Rero hano ho mbaye uwondi mbaye babwiye n'ibyo numvaga ntakavuze, gusa nk'ababeshyi life changing yanjye nta nubwo ibyo numvaga nyine ari ibintu birebire. Sinumvaga ko nzagura indege, nta modoka, ntaguciye mu ijambo. Mu butayu uzamuka muri fundamento. Niyo BOSCO ihangane gato buretse gato reka mu butayu zamuka ayo mafaranga uyasige. Hano hari umuntu wifuje kugukorera indirimbo, nazamuka ayo mafaranga anayohereze. Indirimbo n'amadolari 500. Mu butayu wari umaze kunyandikira zamuka iyi ndirimbo, n'undi muntu ari aha wese wumva ko hari icyo wakora, ntabwo tuzanga kunenga gusa cyangwa muri no, ntabwo ariko bimeze. BOSCO ko tumufite hano n'umugisha, umuntu wese uraha ukumva uyu mugabo cyangwa umuntu waririmbye izi ndirimbo BOSCO, umva uko umeze kose, ndashaka kugira ngo umutipe tumublessing ava ahangaha azi ko ari kuganira n'abafana be n'abantu bamukunda. So mu butayu wari wanditse uvuze ko ushaka gukora indirimbo, kumukorera indirimbo, ndagusaba uzamuke nguhe mic, hanyuma ushimire BOSCO umubwiye nuko ayo mafaranga y'indirimbo yamugeraho. Twagiye dekafata ijambo, hanyuma tuze gufata tonto Ben Kayiranga ku bantu batamuzi. Godfather, nanjye nagira ngo ngire icyo mbwira niyo BOSCO, mbabarire ko amasaha yagiye, ariko nakomeje kuba iki kiganiro kandi simbabeshye umutima urimo urandya kubera urukundo mufitiye n'umuhanzi wacu dukunda amajwi ye, kandi yatubereye imfura. Niyo BOSCO uri imfura cyane, uri imfura. Uretse kuba umuhanzi wa mbere navuga ko dufite mu Rwanda, uri umwana mwiza, uzakomeza uwo mutima
ikindi cya kabiri nge ndagira ngo nkubwire ibintu wenda utazi sibyo nakuze umuziki hambere muri za 97 muri indirimbo yitwa Freedom ikorana na Jean Christophe Matata ngira amasuccess ariko nyuma yaho nifitiye akandi kazi nkora umutekinicien ariko nkomeza nkorana n'abajene ndagira ngo nkubwire ko hari igihe nanjye ngira gutya nkafasha abahanzi nkagura n'indirimbo nkayigura amafaranga akajya kuri konti y'umuhanzi hano mu Burayi twebwe aho tuba indirimbo yanjye iciye kuri radio baranyishyura urumva mu Rwanda rero y'indirimbo yanjye Freedom baza kuba baratwishyuraga wenda tuvuge twari kuba twarubatse amahitaje ariko siko bimeze wowe rero ikintu ugomba kumenya nuko wagombye kubaho mu buzima bwiza ubu ngubu tuzi situation yawe ntabwo dushaka gusubira inyuma ariko ngiye ndashaka kukubwira ko guhera ubu ngubu abagabo bakuzaniye ubuvugizi hano wenda ntabwo twari twakamenya ibyabaye hagati yawe na Irene nta nubwo dushaka kubisubiramo ariko icyambere ngiye kukubwira ngewe deja ndagushimiye nkubwira ati nifuje ko mu kwezi kwa karindwi nzaza mu Rwanda nzagura indirimbo amafaranga y'amayero 500 kugira ngo dukorane indirimbo ni icyifuzo nari mfite sinari kuzagira amahirwe yo kukwenda kukubona ko tugize chance zo kuba tugufite hano reka nkubwire kuri umuntu urenze ngewe ndagukunda nzagura indirimbo 500 ndayafasha hano nyoheje wenda Godfather ayagushyire kuri konti yawe sinzi ni management yawe ubu ngubu ukuntu imeze ariko wagombye kuba ho mu buzima bwiza ntabwo wagombye kuba mu kababaro ibyo ngibyo tubikwizeze neza ko ndavuga ni ikiniga man ndavuga ni ikiniga kuko nyine indirimbo za wanditse zose wandikiye bari abantu bagombye nibura guhora bazishyura wenda tuvuye ngo ngiye gukabya wenda buri mwaka ni mu bwenge bwawe warazanditse ntabwo ngewe hari abajene nguri indirimbo nkavuga ati nkohereje 300 yubatse ngo indi brand okay deka turumva rero uyu musore tumufashe akomeze aduha imiziki myiza adukorera ibintu byiza nkuko yabitweretse muri ya ndirimbo ya mbere yaririmbye urumva ntabwo twamureka ngo agende gutyo gusa tutamwijeje ko tugomba kumufasha akomeza kutubera umuhanzi wacu mwiza murakoze I'm grateful. Thank you, man. tukiri aho ngaho rero reka nkubwire tukiri aho ngaho umusore ngewe nibyo n'uburyo yabikozemo reka nkubwire deka ko byagenda kose sibyo amahitamo y'umuntu n'amahitamo y'umuntu kandi buri muntu afite ukuntu atwara ubuzima bwe n'umuntu afite ukuntu ashaka gutwara isi uyu mutima ntabwo ndi burware gupfura BOSCO nge ntago listen to me ibibazo twamubajije yivugiye yuko amafaranga agiye atangwa ayo yabonye yarabonye ya appreciating ibyo yahawe uko bingana ibindi ntago abyitayeho nose warenza hirya icyo tureba ni kimwe iri shyano ngo ni munyakazi nizere ko atari wowe munyaka nakugurukana nizere ko atari wowe ntimumugishe oya ndavuga ntuzahara hasi okay tukiri aho ngaho mbere yuko dufata DC muntu urahanga tugiye kuva mu gice cy'ibyabaye kuri uyu musore mwabyumvishe mwese muri second deka mwabyumvishe uyu musore ashatse kubitwara muri ubu buryo yashatse kubitwara muri ubu buryo yashatse kubaka muri ubu buryo ngiyewe ndamushimiye uburyo ashatse gutwaramo ibi bintu ndamushimiye abitwara uko ariko BOSCO watwaye uruhande rwawe ariko twebwe tugomba kumenya niba irengero ry'amafaranga yatanzwe yitwa ngo aragutangira ukaba utazi inkuru yayo turamenya irengero ryayo sase ugomba kubimenya niko bimeze ikindi ibyiriya modoka utubwiye ko wakiye ibihumbi abantu bakoze kampanye amafaranga bagashishikariza abantu gutanga amafaranga cyane kuri kampanye imwe amafaranga atagira ingano aya mafaranga tugomba kumenya irengero ryayo tukiri aho ngaho ntumenye aho yaciye niyo mpamvu the legend aje akagira agahinda akaba ati ngiye kukwemera amafaranga gutyo tuzi ibintu byatanzwe mu izina rya NIYO BOSCO abantu banjye ko nabazanye dufite kindness touch my brother ndaje mu kanya ndaguha ijambo reka dufate Clement hanyuma turafata Chantal nyuma ya kindness touch Clement ijambo ni ryawe nabonye ubundi barakwesuye inzu y'abantu ugenda yishyure twagiye
Tepa yavuze ngo ndara mu nzu yihenesha. ibintu Gahire yigize mureke ubundi namubwiye kwa Mapini Bugande biramuje kugereza abantu bakaza kuko hari ubundi muri football baravuga ngo bakoresha abapfumu abarozi n'ibiki ariko byagera mu kibuga kigasobanura. Hari ikibuga kizasobanura ibintu by'aba bagabo. Muhumure gatoya. dukomere tunyaruke Oya ntago turi kuri Gahire. Reka twibigire kuri NIYO BOSCO. NIYO BOSCO ikintu nashaka kuvugaho, NIYO BOSCO ni umunyepolitike urenze uko twese tubitekereza. Godfather niwe wari kubivugaho ngo NIYO BOSCO ni umunyabwenge, ariko NIYO BOSCO ni umunyepolitike urenze. NIYO BOSCO ibintu byose yasobanuye twese yaducabiranyije. Yavuze hari yenda icyo naheraho ndavugaho nk'utuntu nka dutatu gusa mite nsoza n'abandi bafata umwanya. Yavuze ati ngo umunyamakuru yaje mu rugo aramurikodinga but ntigeze atubwira ngo ibyo yamurikodinze ni ukuri cyangwa si ukuri. Icyo ni kimwe, yenda araza kugisubiza. Icya kabiri, kuri YouTube channel, ngo YouTube channel ngo bajya kuyima ngo hajemo ibintu n'ibiki ntigeze yerura ngo atubwire ibyo abakesha b'inkiko bajemo. Ayo ni amakuru ariho ariri kugira ngo bamuhe YouTube channel. Ntago byasabye NIYO BOSCO ngo babanje kumenya ngo primary owner ngo bifatanga iminsi kugirwa primary owner bifata iminsi 7 gusa, but byo byafashe indi minsi irenze. Niyo mpamvu ndi kumwe na Dekati ku ruhande rwiwe yavuze ati hari ibintu ari gutsinda nubwo Dekati we abizi ariko yanabivuze ubundi aramazina nimuzajya mubona mu bintu byitwa gufasha hari amazina agera nko kuri 5 mugomba kwitonda nimuzajya mubona muri ibyo bikorwa byo gufasha. Dabe oya nta kintu nshaka kuvugaho, nta makuru Gahongayire. ariko hagati aho ngaho mbere y'uko ukomeza reka dushimire Ben Kayiranga, umupapa umurigende muri uyu muziki, umurigende umva ugize gutya ibaze ariko kubona rije wakoze ntago nabone mbere ko disa komeza akavuga ibintu agahakura ibitekerezo ko agiye kubimburira amadolari 500 bro mu munota umwe mvuge kuri Ben Kayiranga. ariko nabo wakwihanganye tukaza kubigaruka mu kanya Clement arangije ijambo. Reka nsoze noneho tuvuga none ngiye gusoza. Ben Kayiranga niwe muntu wa mbere wambwiye ati big up maniga nkigera hano 2017 mu kwezi kwa mbere. Wow, reka twumve ntuzarangiza turagaruka kuri Ben Kayiranga. Ni byinshi umuntu yamuvugaho, ngiye namwandikaho n'igitabo. Komeza DC meno umuceri bivuge yabaye imfura kandi NIYO BOSCO tugomba kumubera ijwi twe ntabwo turi imfura NIYO BOSCO turavuga ibintu zikomeye zitahanye. Komeza Clement. Icyo nandi kuvuga na adusobanuye kuri ibyo bintu bibiri nari ndimo ndavuga. Ikindi kintu cya gatatu, Dekati niwe wamubajije ku mafaranga ya YouTube, kuko YouTube yenda kuntu batabisobanukiwe, YouTube ushobora kureba analytics kuva YouTube ibaye monetized kugeza igeze ubu ngubu. So hari uburyo bwinshi YouTube yinjizamo. Hari abakoresha YouTube Music bitandukanye na Google AdSense, none hari na Google AdSense ari byo byitona bya monetization nyine ku buryo ki waninga amafaranga bitewe na ads zidisplays kuri video zawe. Akenshi twese like nka 99% nizo dukoresha mu Rwanda, ariko hari ikintu kibaho ku bahanzi rero batazi. Ushobora kubona umuhanzi nka NIYO BOSCO yenda sinzi sindareba muri YouTube channel yiwe, ushobora kureba ukabona afite video zigera muri 5 zose zigera amamiliyoni n'amamiliyoni, ariko wareba muri analytics wareba muri earning ugasanga nta kintu na kimwe kirimo. Impamvu biterwa n'iki? Hari ukuntu basetinga kuri ibi bintu by'abahanzi rero. Yena nakantu kamwe ni even niba hari n'abahanzi barimo muri iyi space babyumvireho, hari ukuntu njewe nshobora kuba managinga YouTube channel yabo, narangiza nkabisetinga ku cyitwa bigiye bitandukanye. Kubanza bakoresha ibintu byinshi, hari za CD Baby nayo nama yandi ma website atandukanye na YouTube. Hari CD Baby, hari TuneCore niyo abanyarwanda benshi bakoresha, ariko mbari yumvugaho. TuneCore uko nikora i-connecta YouTube video indirimbo yawe, kuko ari abahanzi benshi akenshi bayikoresha, ikazihuza na ziriya platform zindi zisanzwe, yaba Spotify, zaba Deezer, yaba ziriya zose nyine muzi zicururizwa hino. Exactly. None ikabihuza na YouTube. Noneho yo TuneCore ukuna aba managers ariyo bariramo abahanzi. Niba muzi ikintu kigeze kuzaho cyitwa hari icyitwa Mudundo
cyajeho muri East Africa n'ikindi kintu ba Chameleone bajya bakita ngo kisimuka bayita na Buravan igeze kujyana na indirimbo M1 yigeze kuyahana Buravan yigeze kugikoresha bakita ngo iki batse ndakubwira reka njye kubishaka ndaje kirimo abahanzi benshi bo muri East Africa bro nanze kubivuga nkiteranya n'abantu ariko twituriza witwa Tuneko apana Tuneko hari ibindi hari Mudundo hari ikindi cyitwa ngo displaying ro ku thumbnail y'indirimbo z'abahanzi music yo muri South Africa betse ndaje mubwira iyo bita ngoma bayita ngoma exactly ngoma aha noneho barabaja mukuru babigenza barakubwira ngo twe tugiye gucuruza umuziki wawe and then tuguhe income yavuyemo ukuntu babigenza rero baragenda bagakoresha Tuneko wa collectinga amafaranga yose yaje kuri platforms zose iyo yishyize kuri YouTube bahita bakubwira ko ifite copyright iba yawuninzwe na Tuneko noneho nka niyo Bosco sinzi case yiwe nta nubwo sindari muri channel yiwe ariko nyine n'urugero turi gufatira kuko ari we turi kumwe hano muri space noneho bagafata za ndirimbo zose washyizeho zita zijya kuri Tuneko barangiza bakukwereka ko zose zifite copyright kuryo ujya kurya kuri analytics ugasanga ni zero nta n'igice na kimwe kiriho yarangiza akakubwira ati uri kunyishyuza iki kandi nta kintu kinjiye kuri YouTube niyo mpamvu uzumva banze cyo rwana ama YouTube nyamara ajya kurya muri analytics yayo ugasanga nta n'igice n'ikintu kimwe kirimo abajama bangoma rero nibyo bakoraga abanyarwanda nuko yenda nyuma baje kubavumbura bamwe na bamwe barimo ba M1 barimo nabandi nuko yenda batari kuri space nabo babivuga no barangiza ugasanga amafaranga bayariye kera nibyo niyo Bosco yababwiye ngo analytics indirimbo zirinjiza kugeza upfu kuko indirimbo urazuka yumva uyu munsi nejo ukayumva ahubwo nka niyo Bosco ashobora kutabona analytics according kuri izo facts zose ngiye nkubwira so ikintu nshaka kubaza niyo Bosco dusona kuri utwo tuntu tubiri abahesha b'inkiko baje gute mu kibazo cya cama icya kabiri ariko cya kabiri nahita nzana amazina Dekate yagiye azana ariko reka nkibore yazanye ntabwo uraba ugiye kubana yaza DC please DC dukeneye ukuri turashaka kusinzobe ubusa ngewe nazamuye nje kuvugira niyo Bosco aza ibintu byo politiciye byinshi turabizi nako difadarabizi muyoboke yaraje nawe bamwandagaje abatipe ukuntu bameze exactly so turabimenyereye ubuza kukaruranyibutsa Dekate muyoboke uzi scandal yamubayeho muri Onomo by the way no kuvugana no kubwira nabantu nk'ubu nka coach Gahongayire yarandeze andega ngo uyu navuze muri ku nkuru zanye ngo mu byo muri Onomo ngo birimo kunda hita akora Twitter mushimira komeza wajya ntago bamushime muri Onomo buretse ntago bamushime kuri Twitter bagiye aho arakoze cyane gukora dukomeze wituyobya tubwira ukuri byagenze gute kugira ngo uyu musore mu nkiko tubwiye ko nta kibazo kigeze cyo byagenze gute habayeho kudahana ama credential yose agendanye na YouTube channel biza kuzamo abahesha b'inkiko komeza abana bararya gute fata ariko se amafaranga urumva niyo Bosco nta kintu azi kandi amafaranga nje numiwe uretse gato indirimbo ifite 3 miliyoni urukumva views ariko ngo reka ndango indirimbo ngo nibyakira ngo ntabwo ikishyurwa ariko nanone ntimugendere muri uwo mujyo kuko indirimbo nayo yakorwaga n'amafaranga ariko nyine yakabimenye ntabwo bakamubwiye ko indirimbo yishyurwa ngo bikarangira DC exactly indirimbo yo ntabwo yishyurwa indirimbo DC za kera atari active urabizi neza twitishyura urabyibuka cya gihe twabyivuganiyeho abantu boherezaga amafaranga ku izina nde niyo Bosco izo ndirimbo zarakozwe hari uburyo bwinshi amafaranga yinjiraga aho ubwo buryo byose ibyo byose habaye ikintu cyitwa conspiracy irimo bitarinde Gahongayire ndabivuga nta kurya iminwa man rero amazina yo ntago nyibuka neza iyo bigeze n'injoro ndibagirwa ariko hari amazina iyo ubonye mu gikorwa cyo gufasha
uberereka mugire umugoroba mwiza reka disi ngende mbere yo byari kugenda disi mbere yo kugenda abantu umva tugaruke gato sibyo mwana ntabwo ibintu aribyo kandi hari ibintu by'uko nanjye ukanzamurira isukari kabisa niba turanga tuba dushobora gushyiraho umucyo ntabwo space izongera kubaho sibyo niba tuvuze ngo hariho hagomba gukorwa advocacy uyu mwana w'umusore amaze kuzima nka buja agenda yenga buhoro murebe impano y'uyu musore aho Ben Kayiranga agafatwa na emotion bro iyi space nibibayeho ibigomba gukliaringa ibintu abantu bagasigara hano hari abantu 1000 na sibyo abantu 1000 hafi na 200 bro mujye kuri kujagaragara sibyo none se ibyo uzi wa mugabo we udashobora kugira ngo uvuga ngano ukuri kugaragare ibintu vye mu nzira please bikeya uzi shirukuraha uyu muntu abone ubufasha reka nkubwire Godfather ibyo yenda uburyo bishaka ko mbivugamo sinabivuga ariko nkubwire hano reka nkubwire buretse gatoyi hano hari abantu bagomba like kugaininga ku bandi bigendanye n'imbaraga nke zabo mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ubwo nyine muri kunyumva noneho abo bantu bafite ukuntu bombi bose bahuza hanyuma bagakora ikintu kiri attached ku bantu ku mitima y'abantu no ku marangamutima bo ubwabo bagakora fundraising bakavuga ati reka dukora ibi ngibi ugize ngo iki reka ngurugero rutoya niyo Bosco si yavuze ngo hari sim card yashyizeho ubu aza amagroupe ya WhatsApp yakerewe reka ngurugero ruto cyane ku bintu mwibuka mujye mwibuka hari umuntu umwe wigeze gusezerana mu murenge wari wambaye kamambiri prito muri 2019 gutyo ntabwo nshaka tunyure mwese muganira kinyarwanda cyanyu kirangura bita cyakuvimyo uburetse gato ugira ngo Clement tugaruke murabizi uburetse gato ntabwo ngenzi kunyura uruhande urukumva ibintu byanyu byo kunyura hane mukabanyarwanda mukazana n'ikinyenduka kibutare twumvikana ikintu kimwe habayo fundraising yo gushakira umwana imodoka ntiyabonetse sase icya kabiri uyu mwana aswa ndirimbo hari amafaranga yasohowe hari amafaranga abantu bagiye bohereza hari ibihumbi 3 by'amadolari by'amayero byavuye byiviriye Burayi bro the kind of that starter no wonzi abo ntazi nibo benshi uyu mugabo yo Bosco by the way for that time nanjye nohereje ibihumbi 5 icyo gihe riri meeting wa Mike riri ufite urabizi niba nanga kuzamura ugira mayeko anijya mu mutwe tukiraho ngaho rero mureke nge tujyana ibintu mu mutwe bive mu rugambo ibintu niba byarabayeho niyo Bosco akavuga ku kintu cy'imodoka ko yari sivinza ibihumbi 100 byonyine mukoreshe ko muri sense niba harabaye campaign yo gushakira umuntu imodoka ibihumbi 100 niyo yatanzwe kuri mobile money kandi urumva bamuhaye ya mobile money so tugaruka ahangaha turebe ayo mafaranga niba yaratanzwe uyu musore tugaruka inyuma gato yagezeho afata decision ntabwo rero bamuhagaritse ntabwo bamwirukanye baramuriye agera afata decision yo gutandukana nabo arabasezera ariko uyu munsi bitewe n'ubupfura bwe no kutavuga kwe mwamwumvihe nge narabimushimiye nta nubwo ngusunikiye ngo uvuge ndagushimira uko wabivuze pe ariko none dusubira inyuma eske ariko Godfather hananjye hari icyo ntemera aho ngaho bivongura mushimira reka tubanze abanza tubwire ngo ibintu yavuze muri recording bamufashe byari byo yavuze ko yakoraga indirimbo akabura n'igiceri nacyo twisimuka kanu na kamwe mwakuzaniye poste postingiye asezera reka mbabwire ikintu kimwe twumvikane ikintu kimwe hari ikintu mutari kumva sibyo nani Clement na Dekati sibyo n'uburenganzira bw'umuntu urumva kuvuga ngo let it go sase natubwire ati yenda ibya mbere navuze naribeshye uretse gato ikindi cya kabiri n'uburenganzira bw'umuntu gufata ibibe akabisimbuza ibyiza n'uburenganzira bwo biterwa n'umuntu nabanza gusobanura ku bya mbere nyine ibya mbere twumvikane gato icya mbere yabivuze ariko se umuntu yavuze ngo natandukanye nawe kuko ibikorwa byanjye ntabwo nabonaga umusaruro wabyo Bosco nta kindi avuga kirenze icyo so niba rero yarenzeho akavuga ati ikindi reka ubupfura uyu mugabo yavuganye ubuhanga reka nze nkubwize ukuri ntabwo ndi umuheza nguni uyu mugabo yavuganye ubuhanga n'ubwenge bwinshi
urimo kunyumva akora statement atangira aravuga ati ngiye uyu mureba hano nakozwe n'umuntu bita Irene abandi bari bararebye bantambukaho ndi nka zahabu iri mu cyondo ntawaje kumva aramangwa nkarabye ntabwo ndi burenge kuri uretse gato ntabwo ndi burenge kuri ibyo bikorwa yakoze twumvikane ndi kureba statement umuntu yakoze ntabwo ngiye nibuze kurimiraho umuntu itaka nyiri ubwite yamuryamye ari nyiri guhemukirwa niba nyiri guhemukirwa yaryamye kwa muhemukiye so agira ngo ngiyewe ndenzaho ngaho mfate niyo mpamvu turi space nyine turi space hanyuma kuki bya mbere tukirengagiza tugende gake uretse gato hagize umuntu uzamuka uretse gato katugende gake niyo Bosco arahari nga space tuyisoze uretse gato niyo Bosco arahari niyo Bosco arahari ngo yari hano niba we nyiri victime aje bro ntabwo ndibuze hano Bosco muvugate mucika amagambo mu kanwa ngo vuga ibi aravuga ati nge navuganye n'uriya munyamakuru mubwira agahinda kanjye k'ibyambayeho ariko amubwira agahinda ke naza tubwiye ko gahinda yabeshaga none utwara nk'amarobo aravuga ngo ariko sinifuzaga ko public ibyumva exactly none uretse gato niba umuntu avuze gutyo sibyo ntabwo niba Bosco ashobora kurekonesa ndamwumva we aya masaha ndashaka gufata Bosco nk'imfura ndashaka gufata Bosco nk'imfura ubupfura bwa Bosco ntabwo ndibuze kubushyiraho icyondo tugerageze kubyumvikana ahubwo twebwe nka public tubashije kumva uko kuri sibyo turabanza dushimire niyo Bosco wabaye imfura akemera kwikorera ku gahinda n'ibyo yakorewe byose akagumana ubupfura akarekonesa bikeya umuntu yamukoreye n'ubwo nyuma yaje gukora bira twabonye ariko nyiri ubwite atashatse kugira ngo amushyire hanze cyangwa bigaragare tumaze dushimire niyo Bosco kuri iyo credit kandi tuyimuhe okay turamushimiye ngade kubyumvikana sinufata okay turamushimiye kareka tukomeze rero niyo Bosco urukunyumva yes ibintu wabwira munyamakuru byari byo ntibyari byo byari byo kuri njye exactly tuwe rekeraho Clement ibyo bintu byavugaga iki yabwiye umunyamakuru iki ababashije kumva icyo kiganiro ibyo bintu birimo ko mu ndirimbo zose yandikaga nta income yabonekaga birimo ko income yabonekaga kuri YouTube Ben Kayiranga yashatse kubivuga ikiniga kiramufata dukomeze nta kintu na kimwe yabonekaga Clement ndakumva muri audio harimo yuko income nazisabye se nabyo nimba warayumvishe ntabwo agomba kuzisaba kuko wakoreshaga impano yawe uburenganzira bwawe ntabwo agomba kuzisaba niyo mpamvu turi aha ngaha Bosco sasa ndashaka no gusubiza ku cyumuhesha w'inkiko umuhesha w'inkiko uburyo yajemo rero kugira ngo uyihabwe yego kugira ngo okay reka mubwire uburyo yajemo kuko nibyo birimo na YouTube ngewe rero ukuntu nasezeye ntabwo nasezeye ngenda gutyo mvuye ngo ndagiye nasezeye mu buryo bwemewe n'amategeko narindiriye iminsi bagomba kurindira hanyuma nandika ibaruwa sinayijyanira umuhesha w'inkiko noneho mu byo basaba mu by'umuhesha nyine mu by'amategeko asaba nyiri kukurekura hazamo n'ibyawe kuko nta biba biri muri kontra nyine hazamo rero no kuba nyine ugomba gusubizwa social media zawe aho rero niho yajemo namukoresheje kugira ngo abimpeshe rero abari naho mentioning ibyo ubwo mu rupapuro rusaza hari harimo ngo hanyuma n'imbuga nkoranyambaga ziwe azisubizwe igihe kimeze gutya na gutya nuko rero yajemo ntago nazwe ndibuze kukubeshya nta nyungu byo birimo kandi ako niko nashakaga kuvugaho niyo mpamvu abantu ntago bari bakaza niko k'ingenzi kuko iyo byageze ahantu harimo akantu k'ijambo inkiko uraberereka anyway